se nagize mu rwego rwa kiriziya mu murimo wanje wa padiri mukuru ni izihe experience zo kugendera hamwe mu ishusho y'abapadiri bakuru bose bakiza gatolika mu Rwanda yego ni iyi experience nziza nagize mu kugendera hamwe muri paruwasi yanjye experience nagize ukavuga ibyagenze neza ukavuga naho byagenze nabi ibyashimishije n'ibitarashimishije buri wese rero akaba yaragombaga kuvuga isomo yakuyemo muri byo byagenze neza n'ibyagenze nabi nari ngiye kuvuga ngo mbere yo kutubwira experience kuko byaba bisa naho bisimbukira ku mwanzuro ahubwo mwegispoje iki niba atari ibanga no kuvuga ngo mu matsinda buri wese yagendaga avuga izo experience zo kugendera hamwe twebwe buryo tuba dufite numwe hariko uko abakristo bacu tugendera hamwe kobera ko tuba twegeranye dukeneranye kuko nka za experience zo kubesha ama diocese ama paruwasi ama experience zo kubaka amakiriziya zo gutanga imisanzu no kwitungira abapadiri izo ni experience z'umwe hariko wacu ukabona rero na experience z'imiryango remezo ahandi ntago zihaba cyane z'imiryango remezo n'uburyo abantu basangira ubuzima ibyo byose nibyo twavuze uko abakristo binjiwemo koko nuko kiriziya ari yabo atari musenyeri cyangwa ya papa icyo ngicyo ni ikintu kiza rwose gusa nuko hari aho bigera ugasanga bamwe barashaka kubirekera padiri ngo padiri nabikurikirane niwe wabyize turamuba hafi gusa ariko wumva atari ibyabo hari aho byagaragaraga ibyo ngibyo rero buri wese yagombaga gufata umwanya akavuga ingingo zinyuranye ku bijyanye nuko kugendera hamwe nuko ibyo byemezo bifatwa mu paruwasi mu nzego za paruwasi bifatwa kuko nizo nzego niba tuvuga ngo zirahari hari urwego rw'inama nkuru ya paruwasi urwego rwantunga mutungo inzego z'imiryango remezo inzego z'amasantarari hari aho ziba ziri ari kitiriro ari kitiriro ugasanga ibyemezo byafashwe ntawe bateze amatwi nta mwanya bafashe wo gusenga bitafatiwe hamwe aho ngaho naho nibyo tugomba kunenga biraha noneho rero indi ngingo nayo twagomba kwigaho ku munsi wa kabiri noneho no kuvuga ngo karisime nshyashya zije experience yo guhura na karisime nshyashya zije n'imihamagaro mishya ije ibintu bishyashya bije muri paruwasi biba bidasanzwe ese experience twabigizemo ni iyihe ese isomo twakuyemo ni iriye hanyuma icya gatatu kuva ngo mu murimo wanjye wa padiri mukuru ni mu buhe buryo nakoresheje nshishoriza hamwe n'abandi kugira ngo dushake imyanzuro y'ibibazo duhura nabyo ibyagoranye ibyabaye byiza noneho tukavuga tuti ese inzego za paruwasi izo nzego zose tuvuga ese ni inzego zirimo ubuzima koko cyangwa ni box irimo ubusa cyangwa ni box iraho gusa hanyuma abantu bagakorera ni igiseke kiraho ngaho gusa noneho abandi banyura ku ruhande ibikireba kuko twarareba tugasanga mu madiocese mu paruwasi inzego zirahari zirubatse zifite amategeko zifite amabwiriza byose bihari bidanangiye ariko umuntu akavuga ngo ese harimo ubuzima birakoreshwa koko cyangwa se ni bya maonesho biraho hanyuma ubundi padiri mukuru n'abarayiki wenda bakeya cyangwa babiri batatu bakijyanira bo ubwabo ariko abantu batahawe umwanya bose ngo bavuge kuko icyari kigamijwe ndetse n'umwitozo twakoze wari umwitozo wo gutega amatwi buri wese muri ayo matsinda yacu
yewe niyo umuntu yatandukira akajya hirya waramurekaga kuko buryo ahabwa hari cyabimuteye ukamureka agahabwa wa mwanya yaragenewe akavuga ibye akimara agahinda yarangiza agakurikiraho undi gutyo gutyo tukazenguruka uwo mwitozo rero icyanshimishije cyawo nuko iyo twarangizaga twafataga umwanya tugasenga tugasenga kugira ngo buri wese asengere ibyo mugenzi we yavuze asengere nibi none kuri izi ngingo mbabwiye ko zagiye zikurikirana tugafata umwanya tugasenga none tukongera tugatangira umaze kumva abandi ukongera ugatangira nawe ukavuga mukongera mukavuga igitangaza nuko uko wari wabivuze mbere ugenda uganisha kandi ubisanisha n'ibyo abandi bavuze ni kwa kugendera hamwe kuko ugumva ibyo abandi bavuze none ukagenda nawe ibyawe ibyo bavuze cyangwa ibyo mugenzi wawe yavuze ushakisha uburyo byafata umurongo umwe uwo mwitozo ntusanzwe mukabikora icyiciro cya kabiri kikarangira mukajya gusenga bundi byashya wenda mukajya no muri Post Cafe mukwa biganiraho muri recreation mukongera mukagaruka mukongera mugatangira kuri cya kibazo kuri yangingo imwe ku buryo ugenda ubona abantu nicyo gishimisha ukabona abantu baragenda bahuriza baganisha ku bintu bimwe kobera ko bateganya amatwi buri wese hawe umwanya we noneho mukaza gufata umwanzuro bitewe n'uwo mwitozo wo kuvuga bwa mbere bwa kabiri ubwa gatatu muteza amatwi ro mutagatifu musenga kuko nkuko tubizi no muri yo gahunda habagaho umwanya wo kujya gushengerera hagati ya pose n'indi hakaba umwanya wo kujya imbere ya Yesu mu isagara ry'Ukarisiya kugira ngo abe rwagati muri izo mpaka muri ibyo biganiro kuko burya iyo umuntu aguteza amatwi ntihongere ngo mubwire ngo subiramo burya hari ibyo twari ntambike cyangwa ukabyumva amanusu uwo mwitozo rero nasanze ari umwitozo mwiza rwose niba hari ikintu cyashimishije ubundi najyaga mbyumva kuvuga ngo gutegana amatwi gushishoreza hamwe hanyuma gufata icyemezo umuntu akumva ari ibintu bisanzwe by'amasiroga gusa ariko nasanze ari ikintu gikomeye gufata umwanya buri wese agafata umwanya we nunda kamutega amatwi mwese mucecetse nta utundi mu ijambo noneho ukaza kongera guheraho uhereye ku byo yavuze n'ibyo undi yavuze ukareba uko bihuza n'ibyawe mukongera mugafata ibyo byafataga umunsi wose mukongera mukaza kugaruka icyo gihe byabaga byacayutse rwose ukabona rwose koko mugendeye hamwe ibyo muvuze n'iby'iwanyu n'iby'iwacu ukabona hari aho bihurira rwose murakoze cyane padi muvuze ikintu kiza muti iby'iwanyu iby'iwacu mugahuriza hamwe ariko mujya guhura na papa hari ibindi bigano byari byarabanje inayirobi muri Kenya ndetse nabyo byabanjirijwe nibyi yadisabeba muri Ethiopia noneho ariko nawo muri kizagaturika mu Rwanda ibigano byabaye abantu bahuza ingingo ariko uko tubyize kizagaturika mu Rwanda n'igihugu cyacu cyanyuze mu mateka ataragaragaye henshi ku isi umwihariko wacu kizagaturika mu Rwanda imaze imyaka 30 ivuye muri genocide yakorewe Abatutsi mwaka w'1994 ishyano ridafite ikindi kintu ryasa nacyo ryasize ibibazo byinshi na kiriza yikoreye imitwaro myinshi kuruta ahandi hantu hose ku isi abantu barababwiraga bakumva ibyo uvuga yego barabyumvaga aho babiteza amatwi ku buryo bw'umwihariko tuvuga tutungubu aho tugeze turi mu bumwe rw'ubwiyunge kandi ubu ngubu hari abantu bari basanzwe bafungiye genocide bamaze iyo myaka yose ubu ngubu turimo turitegura ukuntu bazagaruka bagategwa amatwi aho bahemukiye bakabatega amatwi kugira ngo abantu bagendere hamwe muri kiriziya y'Imana kuko Yesu Kristo yaraducunguye twese
yaba umugizi wa nabi yaba wagiriwe nabi twese yaraducunguye turebe ikintu twagendera hamwe twarangamira ubwo butumwa butuganisha ijuru icyo ngicyo twarakibabwiye tubabwira zagaca cyo zagenze tubabwira n'urwo rugendo noneho twiteguye muri yubire rwo kugira ngo hazakirwe abazaba bafunguwe kuko ubu bagiye gufungurwa ari benshi icyo kintu cyarabatangaje rwose banagitega amatwi cyane kandi tubabwira ko dufite amizero yuko kizagenda neza nkuko nibindi byagenze neza kugeza ubu urugendo kiriziya yakoze n'igihugu cyacu cyakoze n'urugendo rwose rushimishije kubijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge n'ubwiyunge n'uvuga ngo kugendera hamwe nk'abavandimwe nk'imiryango nk'igihugu nk'abakristo murakoze cyane turi kumwe na Padiri Jean Bosco Ntagungira Padiri mukuru wa paruwasi ya Regina